Yesu Bwana asifiwe. Ijambo ry'Imana yirisomye neza ikwereka ko twarabanze Bwana asifiwe. Haleluya. Ariko ngo kubw'urukundo Imana yadukunze gatanze umwana wayo kugira ngo twebwe bari gupfa tuzize ibyaha byacu. Yego. Uwo mwana itanze ate mu cyimbo cyacu. Yego. Bwana asifiwe. Ngo wizere uwo mwana ngo ye kubaho kubwe. Yego. Ahubwo abeho ngo kubwo wamupfiriye. Ivyo niyo mpamvu Paulo yavuze ngo sinje uriho Kristo uri muri Bwana asifiwe. Haleluya. Natwe twizeye Kristo ibyiringiro zacu ntabindi. Amen. Abantu bapfa batapfa babaho bakarama kubizera uwo mwana tuzabaho iteka ryose. Bwana asifiwe. Bityo tuvuga rero ngo tujya dutumbira ibiri mu ijuru. Yego. Suko ibiri mu isi bidakenewe birakenewe kuko n'ijambo ry'Imana rirabiha. Riza rivuga ngo imfura zahamagawe ngo si nyinshi ngo ndetse n'abatunzi bahamagawe ngo nabo si benshi. Mbese mu yandi magambo mu mfura babakene bazabita imfura harimo abahamagawe harimo n'abandi batahamagawe bazarimbuka. Ko hari tuzateye wawe n'umuntu akenye bigasa kari ikimenyetso cy'uko yegereye Imana cyane kandi siko ubukene bwamuteye. Hakana n'abandi bavangura umutunzi nk'uti wobona ijuru. N'abatunzi harabubaha Imana. Siko yeme harabubaha Imana. Rero kubaha Imana nibyo jambo rikwiriye uwo Kristo nibwo butunzi bwa mbere ubutunzi kwitiranya byisi. Ibyo dutumbira twembe rero ibiri mu ijuru. Bwana asifiwe. Simbabwiye ngo mureke gukora iyo mirimo y'isi mutayikoraga ino hazabananira sibyo. Ariko nubwo tuyikora siyo turambirijeho siyo dutumbereye
ni ibidufasha muri uru rugendo ariko aho dutumbiriye shimira kubana nishimira mbese nawe nishimira Essa chuti Hallelujah! Ingoma yawe n'amahoro, ingoma yawe izashakaje, baraza kuririmba yose. Uwiteka urakomeye, ingoma yawe n'amahoro, ingoma yawe bizaguka, baraza kuririmba yose. Subiramo gutyo. Uwiteka urakomeye, ingoma yawe n'amahoro, ingoma yawe bizaguka. Ingoma yawe n'amahoro, ingoma yawe bizaguka. Zamamasabe, zamamasabe, ibyo ukora barishime. Zamamasabe, zamamasabe, ibyo ukora barishime. Zamamasabe, zamamasabe, ibyo
simenye kugikurikiranya ariko aho yakumuriro sinzatinya kuko mubatiwe urutare yakumuriro sinzatinya Sebeni. Haleluya Yesu Kristo. Aguruka izuba ryawe rirarashe manuri nanga uririmba ishimwe ry'Imana yawe yataye kuri ibicumuro byawe sigaho gutinya amateka shira ubwoba ririmba imbabazi ze yataye kuri ibicumuro byawe sigaho ririmba yataye sigaho
sigaho